mbemerera ndabatizwa ngo mare kubatizwa ngumana ibyo biheko bubatizo burya ni butoyi bubatizo bukuru ni kubatizwa umwuka urakoze cyane ngira ngo noneho tugiye kugana ku musozo utubwira uko waje kubivamo urakizwa ariko nanone tutarabijamo nagira ngo mbaza kandi kabazo kajanye n'amatsiko uko bagusobanuriye ayo makarite atandukanye y'uburozi uko bukogwa tuza twumva ngo abarozi baza baguruka bakagendera ku ndege nijoro abandi ku ntaro ibyo byaba bibarizwa mu kihe gice bikogwa gute ibyo rero nanje narabibajije icyo kibazo nico nabajije icyo nza nshibuka cyane narabajije ndese ko batubwira ngo iwacu bagendera indege yabo ni urutaro ndarumusobanurira yari umuswahili tugezaga avuga ko ari lungo urutaro ndese ko bavuga ngo indege yabo nurutaro kandi namatara yaba bajana ngo nintoki cyo kibazo kabisa narakibajije arambwira ngo ico ni ikinyoma tabwo ari ibyo ahubwo ni igihe ko bafata bakagihudumya se cyangwa bakagikoresha uburyo bwabo bamara bakisanga mu nama ahiri mu gihugu hose cyangwa baje kuzimu hari ahantu ngo bagishira mutuburi bakagihamura bakagihudumiya kurya mbyita bamara rero hagacika inzira iyo bakamanuka n'amaguru ariko rero baje mu bindi bihugu mu manama bakoresha igihe ko bakagishira hanaka bamara bakagihudumiya bakisanga mu nama ahiri hose urakoze cyane reka noneho utuganire utubwire uko waje kubivamo wakira agakiza igice cya kabiri rero cy'agakiza agakiza kanje kavuye mu mufasha wanje se cyangwa umugore wanje cyangwa umudamu wanje iwe yaje ari umukizwa kuva iwabo twubakana araza arashika aba muri ubwo buzima mwabyumvise ni umukizwa kuva icyo gihe kugeza none kandi ukomeye utavanze ntabwo akorera abami babiri nk'amatorero y'iki gihe cy'imberuka rero niwe wasengeye asaba Imana yiyambaza n'abandi abandi basenga bameze nkawe bakaza mu rugo kuza kumufasha kunsengera kandi rero hari ubwo bazaga nkabemerera akahubwo baza nkabirukana kabirukana kandi nkabagirira nabi bakagenda mbatutse cyangwa mbameneye ibiryo bamara gushika bakagenda barahiye ko nta buryo bazosubira kugaruka ariko rero mwene data w'umufasha wanje aho hantu namwise izina rya Abigayili abantu muramuzi urya muzi nama rero akagenda akaja kubapfukamira iri iwabo mu mago yabo agapfukama akagerageza uburyo bwose bagasubira nkabona baraje uwo mufasha wanje yagerageje uburyo agira amafungo
kuburyo azagira amafungo n'umwaka muzima kargikibu yabaye mu mashamba mu mvura nishi akanyagirwa n'imvura kandi ari mu mafungo aha yasengera ava ku gitanda aja mwivu hasi atiroroshe aha yashakishe aranihanganira ibyo nise yaraba yarambambiwe kurya kwa Yesu n'intwari ikomeye yarambambiwe ku musaraba urumva arateseka ndamutesa ndamutoteza kurya batotezaga Yesu ku musaraba ariko arabyihanganira arambambirwa kandi muri ibyo byose kubera kwihangana hari uburyo yafataga uburozi agacisha uburozi akanisha agasigara n'abana be ariko Imana yamurinze ayo maraso yanje kandi murinda n'amaraso y'ubugingo bwe hari umunsi yatekereje yarabimbwiye aho maze kwemerera hari umunsi yabitekereje aratekereza ngo afunge urubyaro twari tugeze ku rubyaro rwa kane dufite abana icyenda aravuga ngo yoba yaraze uburyo bifungisha urumva azabivuga kuko yamurinze amaraso y'abana batanu twari dufite bane imurinda ayo maraso rero nabaza abafunga mumenye ko muzamwica abana bana muzabibazwa wa munsi w'intebe y'Imana turabibukije turaberetse ko ari icaha kuva none mubireke Imana imurinda amaraso y'abantu batandatu abo bana batanu naje ubwanje nuko nawe aja muri ubwo buzima bwo kumbambirwa bwo kunihanganira kugeza anesheje arandokora aranzura ndabemerera rero biciye iminsi miremire imyaka 40 anihanganiye mutoteza ambambiwe muri ubwo buryo kugeza rero aho mbemerera ndabatizwa ngo mare kubatizwa ngo umane ibyo biheko ubatizo burya ni butoya ubatizo bukuru ni ukubatizwa mu mwuka bigeza aho ngaho maze kubemerera umunsi umwe rero umunsi umwe Imana yohereza marayika araza saa saba z'ijoro aratibuka muri shambure yo kuryama atibutse mu nzozi mbona kwa yari mu gashukera agashukera kabona yambaye nk'amakanzu kurya kw'abapadiri bambara cyangwa abaswahili ibintu byera ariko simbibone neza kubera ko gacu ako gacu nako kera kagahukatera cyane akura ikostime na Bibiliya n'agakiza kakandi kaokovu kuruswahili anambura imyambaro yanje kandi buryo uryamye uba wambaye miki ariko mbona nsanze nambaye ya yindi nsanganwe yose arayambura anambika rero iyo kostime yose guhera ku kirato kugeza no ku ikaruvato ampeza rero niyo Bibiliya ampeza niyo okovu ibyo rero sinabimenye ariko nja gusobanuza ku musaza wafashije umufasha wanje kunkiza witwa Sebakanura w'abatware ndagenda rero asobanura izo nzozi arambwira ngo ni marayika wavuye mu ijuru birya navuze niwe wabimbwiye nje byari byanyobeye ati aramanuka aza kubatabara
kuko nari narabagoye iminsi aza kubatabara none ampaye agakisa hari ubatizo hari nagakisa niyo wabisobanure ndabugarije ngo buce wa marayika asubira araza hashize ngameza ngahe kandi se bakanura yari yabimbwiye ati haracaza nibindi Imana yadutabaye yadufashije Uwundi munsi za saa 7 z'ijoro Malayika aragaruka Aratibuka Noneho nuzura imbaraga gitibuka nkiri mu nzozi Ngo amare aragenda nkiri mu nzozi Ariko asigira izo mbaraga Ngo amare kugenda ndishura Nzishuriramo Namba ihuzu bingoye cyane. Nagira ngo mfate ya huzu. Ihuzu ngo nambare. Zambaraga zikayi kaburira hasi. Kugeza nzambaye ndasohoka mu birambi. Nambare amahuzu rero ndakomeza ndatambaho mu birambi ndanasohoka hanze. Uwo munsi rero muri zo mbaraga nibwo nibwiye guta bya biheko ndabifata ibyari hafi bita muri toilette ngo buce zana nibyari kure nabyo mbita muri toilette mbitekereje rero ntekereza kuko ibiheko baza babiha abakozi shange abasenzi bakabitwika bakanagusengera ndasubira ndagenda kwa wa muzehe witwa Sebakanura shitse rero arishima amererwa neza avuga kuri ruga arishima aratamba aravuga ngo Imana irabatabaye irabuzurije rero agakiza kanje niko kumbwira ngo ntasho bitwaye Takuja kubikura muri toilette ikibi ni ukubisubira ariko ubwo wabitaye muri toilette upfukame ngusengere kandi ni revera nk'abandi ndapfuka maransengera aravuga ngo birarangiye uko ni ububatizo bw'umwuka Amen sokuru ndagira ngo utubwire ikintu kimwe wagaye kibi wabonye mu buzima wabayemo bw'ibyaha ibyo byose watubwiye hanyuma utubwire n'ikindi kintu kimwe washimye mu buzima bw'agakiza kuvukijijwe ukabivamo ugeze kuri nta na kimwe nigeze mbona cinyungu kwa satani nta na mahoro nigeze ngira y'umunsi umwe nahoraga mu bwoba mu maganya mu mubabaro Ta na kimwe nubwo nari mfite ibyo biheko ntacho byari bimariye ariko rero ubuzima bwa Gikristo nagize amahoro nanyuzwe n'ibyo mfite nagize ibyishimo nta maganya nta gutekereza ngo ejo oyaye inzi kuko ndi umutunzi w'ibintu byose ibintu byose sinza ndekereza habe n'uyu munsi uyu munsi mbaye mvuga n'ubu twanyazwe igihugu n'ubu twanyazwe ibyacu sindatekereza n'umunsi umwe ngoje kure Vuge ngo se umuryango w'abantu mirongo naje ubwanje tuzabaho gute oyaye ni ubuzima bw'amahoro nta kintu na kimwe inzi kuko ntaco naburana Imana kandi Bibiliya nikwimbwira ngo data ni umutunzi w'ubutunzi bw'ubwoko bwose kandi azabiduhera ubuntu Amen ndagira ngo ugire ijambo rimwe dusoza wabwira abantu bakiri mu byaha nk'ibyo byose ndetse n'ibindi
nanone n'ijambo wabwira abantu bakijijwe ariko ntibave inyuma nka kuri wagiye bavuga ati abakristo bose siko bakijijwe baje mu ikanisa bose siko bakijijwe mbese hari abantu bagikorera abami babiri bari mu rusengero ariko nanone bagikora n'ibindi bidakwiriye abo bantu babagiriye ihe nama inama nabwira yo abo bantu ni ukubabwira kuko kwa Satani nta mahoro ahaba nta bihembo bihaba kandi ubugingo bwabo ni amateso y'iteka nta mbaraga agira habe na nkeya imbaraga ziba ku Mana Imana niyo ifite imbaraga niyo ifite ubushobozi niba ifite ubuhangange n'ubuhanga bwose mu bibazo byawe byose nta na kimwe itananirwa gusubiza kandi rero Satani iyo mu bisubizo byayibesha ubanza kugira icyo uyiha ariko Imana nta cyuzo uyiha na kimwe kugira ngo ibashe kugusubiza ibyayo ni kubundu byose kandi ni inyembabazi ni inyabwenge ni ibinyabushobozi iruta za Satani ako niko kamaro kandi icyo nico nagaye Satani abakristo nabo bakiri mu nzira ziri batamaramaje cyane ubwoko bwacu kuri none urabona nk'uko wahoze ubivuga bavuki mu matorero bayakuriramo kuri none barasa n'abamenyereye Imana ugasanga barasenga bageze mu itorero rwose urababona ukabona bavuye inyuma ariko bagera hanze n'ubundi bakivanga mu bindi ntitumenye abakirijwe n'abatarakijijwe bo wababwira iki burya hari ico babuze icyo babuze niki ntibazi Satani bazi Imana ariko nabwo bukeya uburyo batazi Satani nuko batabaye iwiwe bisanze mu rusengero kuva ari umwana kugeza ashaje Icyo rero nico bagize gikomeye uwo murwana nawe ugomba kumumenya ukamenya inzira zose arwanisha ariko rero bo nta nzira nimwe bazi icyo bazi gusa nicyo Satani yabahaye ariko rero ntabwo bazi Satani arabakoresha ariko batamuzi aho ntibayizi bayikorera batayizi nicyo gitume bayikorera igice nicyo gitume bakorera Satani n'Imana se cyangwa abami babiri nuko bose batabazi ubwoko bwacu nibwo buhanya bagize bazi Imana bukeya Satani yo ntibayizi rwose ibakoresha batayizi uburyo gute Imana kuyimenya ni ugukora uko ishaka basoma Bibiliya amategeko ku rugero ariko rero ntibayakora uko akoze barumva rero Imana yaje ari ijambo ariko rero ntibamwumvise ntibamutahuye kandi ntibamutunze ntibatunze iri jambo ridutunze riturangira Imana Bibiliya
ntabwo bazi ijambo. Iyo baje kumenya ijambo ntibaba bakora icyaha. Ni ibintu gusa bisanze aho mu mana ariko ntibayizi. Uyizi akora uko ushaka. Ariko iyo uciye ku itegeko rimwe gusa burya tubuyizi. Nico gitume babuze hose. Birumvikanye. Urakoze cyane sokuru, reka tugushimire ku buhamya bwiza uduhaye, dushime Imana yagukijije ikagukura mu buzima bw'ibyaha. Dushimire nawe wadukurikiye muri uyu mwanya wose. Ubaye utarakora subscribe kuri BMC Radiant TV wakanda ahantu hatukura kugira ngo ibiganiro byacu bizaza bikugeraho ku gihe. Reka mbibutse ko twarimo tugana n'umusaza waduha ubuhamya w'ubuzima bw'ibyaha kuri microphone. Mwari kumwe naje Gapango Bonfils. Mugire ibihe byiza, turabakunda.